ngo dusubirenewe we uri mu gatwiko cyangwa giye impamvu reka maze gusobanura mbere yo gusubiza Vava yakubwiye ati amfata nka musaza we kandi niko bimeze Vava ntabwo azahanga ngo dutwike ni uretse gato niyo ashyiramo ibintu byitutsi jewe mpita mbikuramo ntabwo icyo mbikunda sibyo ndashaka kumenya uyu mukobwa wacu uramukunda akambwira ati muze wanjye akora muri burarirwa mu rugo tumeze gutya natekereza iwabo natekereza nk'iwacu nkabona ntago bihuye none se reka burya nta musore uza ahantu mba ariko yarahazi ikintu cyanejeje nshobora kugira nk'umutwe akambwira ngo reka nze kukureba kazanzaniye imiti ikindi kandi ukumureba gutya ari umusirimu ntago yaza ngo avuge ngo Vava ararwaye areke kuntekera umureti ntago nzi kuwuteka ndawukunda nawe uri yari we uwunekeye muri mu nzu mwenyine akagutekera umureti Vava mbwira ndamubwanije radi imbabazi ntago ajya twika abashanga umukora ikiganiro cy'urukuri ndamubwanije se nge ko ntari buze arambwira ati turajyana ate se ubundi wazamubwiye ko dukundana ntisinshaka kubitangaza wazabimubwiye nuko none se mu by'ukuri murakundana ariko we ntabwo ura ntago ndi tayari yo kubyumva neza kuko hari ukuntu imiryango y'iwabo w'umuntu igirwanya ibintu uyu mukobwa wacu ntabwo uzamurisha umutima kirazira ntago icyo cyo kiriho kabisa yawe kirazira wamara kuzamura izina bivuye no kuri Vava ugahita umutera ishoti aho rero nta kintu gihe ese aguhamagara gute ni sheri nyine tu cyase hani nje sinjya ntwika kandi nijoro twamaze amasaha menshi reka tubivugaho arambwa se kuki wanga kubitangaza ninge impamvu nanga kubitangaza arasenga arasenga kandi nakubwiye ko kwa gatatu azanjyana ahantu basengera Jesus usko meze nk'umuntu wabonekewe neza mbonekewe se biki uko nigeze kurota mbona ngo nakoze ubukwe